babahe gatanya buri muntu bamuhibye. Nta kintu yabaza uyu mugabo kubera ko niwe umutesha agaciro. Nuko umuntu akora icyaha agahanwa nawe nibamuhane. Byatangiye umugore wa Girukwayo Jean Bosco ajya kurwaza umukobwa utwite. Umusaza Jean Bosco abyita urukundo n'impuhwe umugore we afitiye umwana we. Byaje gukomeza nkaho ari impuhwe nyirabukwe afitiye umukwe we yita ku mugore we kenshi. Nyuma y'igihe umugore Mukandori Françoise w'imyaka 42 y'amavuko yaje gupanga umupango n'umukwe we wo kohereza umukobwa w'Imana Duhaye Rebecca ari we mugore wa 10 w'uwo mugabo yari yarashatse ngo bajye kumurwariza iwabo. Umukobwa Rebecca yakomeje kumva ko zaba ari impuhwe nyina amufitiye yemera kujya kurwarira iwabo. Aha niho nyina yatangiye kujya atahabwije akababeshya ko yatinze mu masengesho. Amazina yanjye nitwa Imana Duhaye Rebecca. Uyu mukobwa watwawe umugabo na nyina umubyara aratubwira uko byagenze. Ikibazo nagize, mama yaje kundwaza ku mugabo wanjye, amaze kundwaza biba ngombwa ko tujya mu bitaro. Tuvuye mu bitaro tubira ku mugabo, ndaguma ndarwara, araguma arandwaza, dusubira mu bitaro, anzana hano arahandwariza. Hashize ibyumweru 2 asubira ku mugabo wanjye. Sinabimenya, aho mbimenyeye rero ndagira ngo mumfashe. Mu marira menshi avanzemo akababaro, umukobwa Rebecca aravuga ko nyina yamuhemukiye ubwo yemeraga kuryamana n'umukwe we. Iki ni igikomere yatewe. Mama yaramemukiye cyane. Ubona nshaka umugabo yarangiza akankura mu nzu, birambabaje cyane. Nanjye bagomba kunkwa kuko byarambabaje. Bagomba gutanga inkwano zanjye. Mbere byaravugwaga mu rusisiro ko Mukandori Françoise yaba inyuma umusaza Girukwayo akaryamana n'umukwe we, ariko umusaza n'umukobwa we bakabura gihamya. Ku wa 6 ku itariki 21 Ukuboza mu Museso, umusaza yaragiye ku isoko rya Byumba atungurwa no kubona uwari umugore we ari kumwe n'umukwe bagiye guhaha ibizabatunga mu rugo rushya rw'abageni. Ubwo nibwo inkuru yuko umukwe yaba abana na nyirabukwe yabaye kimomo. Ngewe ngiye ku isoko ejo tugeze ku cyapa nari mpagaze ndi kureba inyuma. Umuntu twari turi kumwe arambwira ati dore umugore wawe nguri ari kumwe n'umugabo we. Noneho bageze n'imbere bacira hasi kuri kakiyasi kakari ku cyapa neza. Ngewe nabashe guhita nimanukira mu irebero ngiye gushaka ayo mafaranga. Ngeze ku isoko mbwira umukobwa wanjye uba mu mujyi nanone washatse. Ndamubwira nti umugabo wanjye ntizi ko yashatse umuko wanjye. Ntizi ko umuko wanjye yashatse mama. Ngo ni byose umukobwa wanjye nawe yikubita hasi. Ubwo nge nahise ngenda nibwo naje ndavuga nti ngewe ntago bishoboka, ibyo bintu birababaje cyane, bidufashemo ku buryo mbese ari nibishoboka kuri ngewe rwose leta yabafata ikibazo bakagikurikirana. Uyu musaza arasaba ko yasubizwa inkwano yakoye uyu mugore bagatandukana mu mahoro, kuko ngo atakongera kubonana n'umugore waryamanye n'umukwe we. Ngewe ikintu ushaka nibyo